mukagira abana nyindi watinyuka gukorera iyo sex muri saro wowe n'umugore wawe imbere y'abana nago bishobora ni ibikorwa nyine ibiri private ugomba kugenda ukiyerera mu cyumba rero natwe no kubigenda yabo ni ibintu byikoze natwe ntago tuzi ikintu byagenze gusa twisanze nyine dukundana twese ntawabwiye undi ngo ndagukunda mbere gusa twisanze just turi muri love ata baktinza imwambika ubu mba namwumvisha abayazanye twatuntu twaba akubwiriramo nyine ariko nzaye mwambika tugaragarira nyine mu bikorwa ibyo byose bigaragarira mu bikorwa bye bigaragarira mu buriri bikagaragarira nyine mu bikorwa nyine byo gukemura kandi umukobwa mugenzi of course ariko kumubona ari umukobwa nyine ntago ari umukobwa nyine ntago ari umukobwa kimwe nuko abagabo bose bagenda mu muhanda ntago ariko kuba bari abagabo nakuze bisanzwe nkunda n'abahungu bisanzwe and then nyuma biza kurangira nyine nkunze abakobwa bagenzi banjye Yes, big towners all over the world. Mumeze gutenda cheka kwa mumeze fresh kabisa kandi mukaba murimo gukurikirana Big Town TV online. Big up to yourself wewe aho uri hose ku isi nimba urimo gukurikirana Big Town TV. Akakanya reka mbanze gusuze na maze nguhe ikaze muri kiganiro tukatugiye kugirana n'aba sister banje hano. Ni bande bitwa nde bakora iki ibyo byose uraza kubimenya mu kanya gatoya. Ikintu cyatumye nza hano uyu munsi hari aba sister babiri. Aba sister babiri ngo umwe n'umuhungu undi n'umukobwa biba bimeze gute se ni couple kandi bari proud nimaze kubabona ahantu henshi batatandukanye barimo kuvuga ngo barakundana ngo umwe n'umugabo undi n'umugore ese ibi bintu birashoboka ibi byose uraza kubyumva mu kanya gatoya reka mbahe ikaze baratwibwira amazina yabo welcome to the show thank you what's your name Zuzu Zuzu amakuru yawe nimeze cyane ndakubona umeze fresh kabisa Mezi neza nta kibazo. Okay. Zuzu ni ryo zina ryawe. Yeah, ni ryo zina ryanjye ni Sirno. Okay. Ni ryo abantu benshi banziho. Zuzu. Very nice. Ariyo ku ruhande? Vava. Zuzu Vava. Zuzu and Vava. Yeah. Okay. Zuzu, can you tell me about yourself? Ushobora kumbwira Zuzu ninde akora iki? Zuzu ni umuntu usanzwe mfite umuntu nkunda just nabirenze biraho tu ndakeka ntavuga byinshi kujya kure ariko just ndi simple girl ufite umuntu ukunda yeah ni atari okay uyu muntu ukunda nawe reka abanze twibwire ndaho nange ndi umuntu usanzwe ikindi nyine turi kapo gutyo tubona nta bindi nyine ubundi buzima n'ubuzima busanzwe abandi bantu bose bazi babamo ikintu cyatumye nza hano no gushaka kumenya ese muri kapo gute iyo tumvishe kapo tumenyereye kubona umuhungu n'umukobwa none abakobwa babiri bakatubwiye ngo ni kapo biba bimeze gute nyine ni nkuko we nawe ni nkuko ufite girlfriend uri boyfriend nawe ufite girlfriend yirumva mu muri couple natwe niko tumeze nta bihinduka nta nibirenze yego muri couple girlfriend and boyfriend none ninde boyfriend kuko mwese muri abakobwa n'uyu nguye ku ruhande eh ni boyfriend reka tubanze tuvugane na boyfriend Okay. Boyfriend wabandi bimeze gute? Ni sawa cyane. Ehe. Nge ndashaka kumenya amateka yawe kugira kugira ngo uzi wakoze gute, wavukiye hehe, maze waje gushaka girlfriend gute? Like navukiye mu Rwanda and then nyine ndakura so nashatse girlfriend mu minsi mike ishize. Nago mbimaze mu gihe kinini gusa ni mu minsi ishize mikeya cyane. Nk'igihe kingana gute? Like 2 years ago. Mumaranye imyaka ibiri yeah. mukundana noneho girlfriend wamukuye hehe twahuriye somewhere piripiri and then just we get to know each other yeah to becoming a friends inyuma nyine turakundana wakuze ukunda abakobwa bagenzi bawe cyangwa wakuze gute no nakuze bisanzwe nkundana n'abahungu bisanzwe and then nyuma biza kurangira nyine nkunze abakobwa bagenzi banjye nje ndashaka kumenya ikintu byatangiye kugira ngo utangiye gukunda abakobwa bagenzi bawe like getting something chigwatinga and then ugafata umwanzuro wo kudivinga abo bahungu ukajya mu bakobwa bagenzi banjye
niko byambayeho kuri we byakugendeke gute kugira ngo nakundanye n'abahungu okay mfite aba ex like batatu ex boyfriends so ni batatu urumva nyine kuba mfite aba boyfriend bose batatu baba ex tukaba twaratandukanye urumva ko nyine no happy in that yabayeho so nabonye ko nyine bose ari kimwe ndavuga to let me try even a girls yeah okay gutrainga wingu niwe girlfriend wa wambere exactly okay ninde wateretsundi ninde wagiye kubwira ngo sheri byatangiye gute ni ibintu byikoze natwe ntago tuzi ikintu byagenze gusa twisanze nyine dukundana twese ntawabwiye ndi ngo ndagukunda mbere gusa twisanze just turi muri love ni gute wiyumva ko uri umuhungu ubyumvamo gute kuri umuhungu kandi uri umukobwa ndu mukobwa ariko kugiti cyanjye bitewe wenda nibyo nkorera umushiri wanjye ndu muhungu kugiti cyanjye umukorera iki kandi uri umukobwa like nyine ninge ufite inshingano z'abagabo izizo zimeze gute ndashaka kuzimenya inshingano zo mu rugo zo kuba wa menya rent zo kuba wamenya ibyo kurya zo kuba wamenya nyine inshingano z'umugabo kwa inshingano z'umugabo yeah niwe uzifite ninge uzifite exactly so umushiri wawe uramukoderesha inzu mukabana turabana nyine ninge uzi ninge we ubufite inshingano zose yeah nawe akicara ari nk'umugore wo muri of course nk'umugore nyine nk'umwamikazi urabesha abantu nako mbesha gute se eh girlfriend wabandi baguhe microphone now noneho we byatangiye gute kugira ngo wite ushaka boyfriend nyine n'urugendo rwarukomeye n'urugendo rurerure nanjye nyine nakundanye n'abahungu mfite n'umwana ufite n'umwana yego nyine nyuma maze kubyara nibwo nahise nyine ndeka gukundana n'abahungu mpita nyine ntangira gukundana n'abakobwa niki cyatumye wanga abahungu ugatangiye gukunda abakobwa n'ububabare nagize nyine urabona hari ukuntu byara buriya kubyara birababaza cyane abantu babyaye bo barabizi igisekera ni ikintu kiryana cyane noneho iyo ubyaye ukahura n'icyo gise noneho kiri na mutoya mu myaka mike noneho no mwabyaranye akabigutamo wenyine ni ibintu nyine kubyakira ngira ko kandi byese binanira amahirwe nagize no kuburana nari mfite mama wanjye ariko nizera ko iyo nza kuba ntamufite mba naranapfuye urumva akakureka wenyine uraho uri mu bibazo abigusitayemo wenyine ni ibintu nyine byangoye kubyakira cyane cyane ku buryo nongiye kumva ko nyine ndi umuntu ariko umeze guhura n'uyu nguyu nibwo nongeye gusubirana nyine ntekereza neza nkajya nseka nyine nkamera nk'abandi naho ubundi byari byaranze nubwa mbere ni uyu ni boyfriend wawe wa mbere mu bakobwa yego ni boyfriend wa mbere bwa mbere mwahuye byagenze gute ninde wateretse undi byagenze gute kugira ngo mutangiye gukundana bwa mbere twahuye piripiri hama nyine turasangira nako ntabwo twasangiye gusa twaramenyanye kuko yari kumwe n'undi mushuti wanjye twari tuziranye cyane nyuma nyine turamenyana duhana amanimero guteretana ko nta ndumva nta muntu ateretse ndahubwo we yambaye hafi kuko twahuye nyine mugira nyifite n'ibikomere byinshi cyane yambaye hafi nyine tukajya dusohoka akansohokana mu buryo bwe ntanazi akansura nyine mba hafi mu bintu byose nshiduka nyine dukundana tukajya hayi nyine dutangira gukundana nyine birenze wumve ko sinibuka umuntu wateretse undi iyo microphone yanyu boyfriend kenshi tumenyere ku bahungu umuhungu niwe ukunze gutereta umukobwa cyane kuri mwebwe byagenze gute umukobwa yateretse umuhungu cyangwa umuhungu yateretse umukobwa ikintu yakoze cya mbere iyo nuko yateye intambwe nyine akanyaka nimero ikindi cya kabiri ni uko nyine yashize imbaraga nyinshi mu kunyereka ko turi kumwe andi hafi nyine mu kunkora ibintu byinshi byiza ibyo byo nibyo kuntereta navuga nabonye kuko ibikorwa bye byarivugiye nyine nanyine nsanga namukunze umukunda gute mukunda cyane sinzi ukuntu njya mba nabisobanura ariko mukunda cyane uramukunda cyane bikomeye boyfriend nawe tubwire noneho kuba ufite girlfriend w'umukobwa mugenzi wawe ubyumvamo gute cyangwa kuri wewe bimeze gute nge ndumva bimeze neza cyane kuko bimpa different cyane itandukanye ni ya mbere nkunda n'abahungu so I'm happy with it and I'm proud with it yeah you're proud with her just a kiss with her
Seriously, come on. No. Hey, back to no. No. Obiza kuzindure. Okay, nice. Yeah. Family inshuti babyakiriye gute kubona umwana w'umukobwa akundana n'undi mukobwa mugenzi we. Na uku like your family kwanza. Like my family kugeza n'ubu ngubu nta kibazo ndumva gusa niba banagifite ntago nabitindaho cyane kuko ntago nahindura mind z'abantu so gusa ndumva ntacyo bafite kuko nta na kimwe ndamenye. Benshi bashobora gutekereza ko murimo gutwika. Murimo gutwika ibi bintu nago bibaho. Mubimbwire neza. Nyine hari benshi babifata bitandukanye, hari ababyemera, hari abatabyemera, hari abavuga ko turi gutwika nk'uko bivuze, so ariko twebwe ntago turi gutwika ni ibintu biri true. Okay. Ufite ababyeyi bombi? Mfite mama gusa. Mama yabyakiriye gute umunsi wa mbere yumvishe ko uri gukundana n'undi mukobwa mugenzi wawe? She's fine with it. Kubera mfite imyaka inyemerera gukora icyo nshaka, so nta kibazo nyine. She's okay. Okay. Ikiganiro cya mbere inyuma imbere mama amaze kubimenya mwaganiriye gute? Yarampamagaye arabimbazaho ndamusobanurira mubwira ukuntu ibintu byose bimeze, so yeah. Inshuti abavandimwe bari bakumenyereye ko uri umukobwa kandi ukundana n'abandi n'abahungu bisanzwe, kukubona ukundana n'abakobwa bo byagenze gute? Inshuti nazo nta kibazo kuko niba uri inshuti yanjye nyine uba ugomba kunkunda ukundi. So utankunze ukundi ntago waba uri inshuti yanjye. Okay, so babifata gute ubungubu? Ndakeka nabo they are all fine. Okay. Yeah. Nawe atubwire ukuntu ababyeyi n'inshuti babyakiriye kubona umwana w'umukobwa akundana n'undi mukobwa mugenzi we. Njyewe ndi imbere ntabwo bari babizi, babimenya ariko bigeze mu itangazamakuru. Ariko nyine mama urumva ntabwo yabyakiriye neza nyine, ariko gusa kutabyakira kwe neza njyewe ntabwo mbibara nk'ikosa kuri njyewe. Njyewe ubwanjye muri njyewe uzi icyo nkeneye kandi ikindi ndi mukuru. Niyo mpamvu ntabwo yabifashe neza, ariko ntabwo nigeze mbikomeza ngo mbyiteho cyane, gusa naramusobanuriye nta kindi kintu narenzaho. Hanyuma inshuti zo ikiganiro cya mama byari bimeze gute bwa mbere amaze kubimenya? Bwa mbere bwo sha yarampamagaye arambaza uri wenyine, ndamubwira ngo ndi njyenyine. Hanyuma nyine arambwira ngo nyine arabanza arambwira ngo gute witwara kuriya ngo ibiki ngenjya ngo n'ibindi bintu, aje arambwira ngo ugatinyuka ukajya mu itangazamakuru ukavuga biriya bintu ngo bimeze kuriya. Nyine nyumva ko ari byo, nese numva ko yabimenye mpita nkupa telefone. Sha nongeye kumuvugisha nijoro nka saa tatu. Hanyuma nyine ndamubwira niba uriya nishere wanjye kandi ndi proud ye, nyine ndamubwira ko ndi mukuru kandi mubwira ko ningiye uzi kinshimisha, nyine musobanura mu buryo nshoboye. Ndangije tu ndamwihorera, ariko nawe ari kugenda byakira. Inshuti n'abavandimwe? Inshuti zo simbizi kuko nta ashobora no kuba bitekereza nabi ariko taza ngo bimbwire. Inshuti zo simbizi kandi akenshi inshuti zacu dukunda kuba turi kumwe nizo duhuza, ntabwo dukunda kugira inshuti zindi zo ku ruhande, niba baba nyine n'ubundi basanzwe batuzi babizi, kandi abo bandi bo babimenye mbere yuko bijya no mu itangazamakuru barabizi. Rero inshuti hanyuma abandi bo ku ruhande abantu baravuga baba bafite ibyabo, sinzi uko babifata kuko ntabwo yaza ngo bimbwire, nta n'ikintu yarwara kuko nta n'ahantu twahurira. Ntago bindeba ibyo bindi abandi batekereza, gusa icyacu icyo duharanira ni ibyishimo byacu, kuba twishimye turi kumwe biba bimpagije, nta kindi njya kureba. Wowe nk'umugore cyangwa umukobwa ku musheri ku mu boyfriend wawe, mubana gute cyangwa umufata gute nk'umu boyfriend wawe kandi ari umukobwa mugenzi wawe? Mufata neza cyane, sinzi ukuntu nabyumva keretse nyine mwiheretse ngo mbere ukuntu mba mufata, gusa nyine mufata nk'umuntu nyine mufata nk'icyitegererezo nyine cy'ubuzima bwanjye, mba mubonamo ahazaza hanjye, nyine mba numva ko ari we nyine byishimo byanjye, kuko ahantu hose tuba turi kumwe ntabwo wahura nanjye turi kumwe. Nyine mba numva ko niyo adahari nyine yasize nko mu bintu avuga se noneho biragenda gute, birakorwa gute, nyine mba numva ari umuntu w'ingenzi cyane imbere yanjye, mba numva kumuhomba ari ibintu bigoye byambabaza. Yatubwiye ngo renti y'inzu niwe ukwakwanya. Ibi ni byose wewe se nta kindi kintu ujya gushugurika kugira ngo gahunda zikomeze? Utegereza umugabo mba ngomba kumutegereza gusa, ntabwo nyine twese turafatanya. Ariko nyine nanone mu rugo hari umuntu uba ushinzwe ibintu cyane, we rero azi imbere.
umuntu iyo yabarebye gutse mwese muri abakobwa ni gute byaba ari umuhungu n'umukobwa ngo boyfriend na girlfriend ni gute nago ndi kubyumva neza mu bikorwa mu bikorwa nyine umubonye gutya physically nago wabimenye n'umukobwa ariko nyine mu bikorwa n'umugabo gute urumva subuna gusona gute ubuse mvuge ngo iki ubuse mu bikorwa nyine n'ese bikorwa nago byumva gute anga ndashaka ko nsobanukirwa neza ubwo subuna gusobanura ngo iki nakubwira mu bikorwa nyine hari inshingano umugabo bakora okay niba ufite urugo cyangwa se niba ufite microphone wajya mu rugo so uza ufite inshingano yego mwese muzamukora ariko hari inshingano nyine umugabo bafite tu first ni wowe nyine ugomba kumenya ko like niba mukodesha inzu nyine tishye of course ni wowe ubimenya mbere kandi hari n'izindi inshingano ziba zikomeye cyane umugore atafata so utuntu tworoshye nko guhaha mu rugo nk'umuriro washize simpari like utuntu tworoshye nyine nk'utwo ngutwe nitwo tuba ari udushingano tw'abagore ariko bya bindi biri big nibyo by'abagabo ibintu byose nyine bikomeye mu rugo biba ari by'umugabo ku buriri biba bimeze gute ni naho hose nyine niko bigenda nibwo niho nyine agaragarira numukobwa mugenzi wawe bigaragarira nyine mu bikorwa ibyo byose bigaragarira mu bikorwa bye bigaragarira mu buriri bikagaragarira nyine mu bikorwa nyine byo gukemura kandi numukobwa mugenzi wawe of course ariko kumubona ari umukobwa nyine ntago ari umukobwa nyine ntago ari umukobwa kimwe nuko abagabo bose bagenda mu muhanda bagenda mu muhanda ntago ariko baba ari abagabo kandi baba bambaye amapantaro ukabona n'umugabo kandi wenda atari umugabo rero n'uyu nguyu ko umubona ari umukobwa ntabwo bivuze ko ari umukobwa I don't understand man how I don't understand okay cyangwa sometimes nawe ushobora kuba umuhungu nawe akagenda ku mukobwa oya nyine ndabyo birashoboka muri no style yacu twese twe birashoboka ariko ku bahungu bose sinzi ukuntu bigenda ariko twebwe kuri twe byose birashoboka sometimes no ujya wihindura byashoboka gahunda zigakomeza kuri society mu bibona gute ni sawa cyangwa ntabwo ari sawa ni sawa cyane pe gute ni sawa cyane kuko nyine muri sosiyete ubundi bakiti ntuzakora ikintu ushaka gushimisha umuntu uzakore something makes you happy only yourself so twebwe iyo twishimye ku bwacu nta muntu twatutse nta muntu twabangamiye like mu bundi buryo gahunda zacu gute zakubangamira kandi atari zita kuriho nyine of course so just twebwe turwanije nyine ko twakwishima n'umuryango wacu ibindi sosiyete yatubona nabi yatubona neza nyine ntacyo twakora ntabwo twahindura mind zabo niba badufata neza niba badufata nabi nta kibazo badufata uko babishaka ariko twebwe ntabwo tubereyeho gushimisha abantu gusa ntabwo twaca ku muntu ngo tumubangamire ntabwo twamubangamira tol ariko niba ibintu wenda dukora cyangwa se ubwe ku giti cye yumva ko bimubangamiye urumva nyine n'ibibazo bye hari umushangazi narabonye ngo arimo gusengera aba lesbian n'aba gay bagacizwa mwe mufite izi gahunda ntabwo namwe mushaka guhinduka mugacizwa mukajya kwa shangazi akabasengera twanagiyeyo twagezeyo ndumva ndakeka twagiyeyo n'inshuro ebyiri ariko twebwe ntabwo byashoboka nawe arabizi twaranira n'abitubajije ibyo ntabwo bishoboka twebwe dukora ibidushimishije kandi ntabwo twemera yuko kuba uri umutinganyi bivuga yuko udakijijwe ibyo bintu ntabwo mbyemera nta n'ahantu bihuriye kuba uri umutinganyi ushobora kuba uri we kandi usenga musengera hehe dusenya mu mitima yacu mu mitima yanyu hari mwegereze mikorofone urusengero rwa mbere ni umutima w'umuntu nta gahunda si ufite yo guhinduka ukabivamo ibingibi ukajya nta kintu kibibona ugashaka boyfriend byose niba ari ibyaha byose ni ibyaha kuko urumva boyfriend niba muhavye inzu yo sex n'ubundi still ni icyaha so byose ni the same ariko but these things it's okay wowe ufite umugabo nani ufite umwana yego nawe uramufite so mwese mufite abana umwana ni umuhungu n'umukobwa wowe
umukobwa umuhungu n'umukobwa abana banyu nibakura bakabona ibintu bintu mbazabyakira gute oya nta kibazo nabwo cyangwa niki murimo kubategurira kugira ngo mbazabisobanukire it's like umwana uramuvugisha nyine nyine ukamuvugisha kwa so yabyumvisha arabyumvira atabyumvishe nawe n'umuntu mukuru it's okay abifata nyine uko bishaka yeah cyane ko nawe ashobora gukura akihitiramo inzira ye ntago wayimubuza nicyo uteguriye umwana wawe kumusobanurira ikapo yanyu nzamusobanurira neza nyine ko turi kapo like nkuko nyine abibona kandi ko bitewe n'ukuntu tuzaba kuzabaza abibona ko hari urukundo rwinshi ruhagije okay so umwana murabana yeah twese turabana nabo eh so mufite muri family muri abantu bane yeah muri family turi abantu batanu abana babiri ngewe na Sheri n'umukozi ngo ngewe na Sheri of course seka yo yeah but it's okay okay yeah wowe witeguye gute kubwira umwana wawe kuri kapo yanyu singe nta kintu nanzambwira ko byose azababyibonera cyane cyane ko nta kintu kimwe ntazamukorera nyine nkuko nyine ngomba gukora inshingano zanje uko zikwiye nkamurera nkamukuza mu mahoro nkamu rukundo ruhagije ndakeka nta kintu kimwe azigera nshinja ko ntamukuriye ibisobanuro kuri ko bijyanye na kapo yanyu na kapo yacu ndumva nta kintu namusobanuriraho byose azaba bibona cyangwa yaratangiye no kubibona no ni mutoya afite imyaka itatu so iyo muri mu rugo nago babona actions nabana bafite imyaka itatu nyine twese turakina ariko hari ibikorwa mushyo gukora ari akabona abamama oya abana bakabona abamama barimo gusomana oya tuba turi mu cyumba cyacu akenshi ubundi ntago mubibereka ntago tubibereka nshobora kuba gusohoka nkaba ndi kumwe nabo akanya gato n'uyu nawe agasohoka akaba ari kumwe n'abakanya gato hama ibindi bintu ashobora gukora sex n'umu girlfriend wawe muri salon like nyine mufite abana I mean wife ufite umugore not a girlfriend mukagira abana nyindi watinyuka gukorera iyo sex muri salon wowe n'umugore wawe imbere y'abana nago bishoboka ni ibikorwa nyine ibiri private ugomba kugenda ukiyerera mu cyumba rero natwe nuko kubigenda yabo wallahi wallahi irarenze so gahunda ya mariage bimeze gute kuko nimba abantu bakundana all in all no kwereka imiryango ukabereka ko yabaye family yeah yes mwe mubipanze gute twebwe yese passa microphone umugabo yego umugabo ni uteri niwe nanakwa rero mu Rwanda ntago urabizi ko bitemewe ntago baraduhaye umutegeko yo kuba washaka umuntu muhuje igitsina so ariko biramutse byemewe mu Rwanda shabyaba pe immediately mwahita mukora mariage direct okay iyo mariage igakorwa nande nyine mariage ikorwa n'abantu babiri nansengera mufite ngo nsengero ni mu mitima yanyu uyu ariko abapadiri cyangwa abapasiteri baba bahari kandi na hantu mujye ese padri nese iyo ufite ubukwe ushobora no kugenda ahantu ugasaba mu jardin ugakora nice oh nice decoration and then ugahamagara umupasiteri cyangwa umupadiri akaza akagusezeranya akabasezeranya mpfa kuba biba bihawe umugisha n'intumwa y'Imana gahunda zigakomeza ntabwo ari ngombwa nese uracyabona abantu bakora ubukwe bagahuruza isi yose abantu bakuzura ngo mwagiye mu rusengero ngo mwagiye mu bukwe reka reka ubukwe busigaye bugirwa n'abantu abubaye benshi ni 50 ya so nuguhamagara pasiteri wawe cya padiri akaza akagusezeranya so mwe mu Rwanda ntabwo byemewe kuba leta kuba ko leta yacu itari kwemera izi gahunda mu bifata gute kandi mwe muzirimo tuzirimo ariko icyo tuvuga ko kitemewe nubwo bukwe ntabwo baratwemerera ko ushobora kubana n'umuntu like bya bindi biciye mu mategeko mwasezeranye bya mugaragaro mubana mu nzira zitari zitemewe nase ko zitemewe n'amategeko twebwe kwacu ariko n'amategeko ariko twacu twemerera nase ntaguze abantu babana batasezeranye bakabana gutyo gusa tu kandi bakabana n'abakora ubukwe iminsi itatu bikaba birapfuye bakoze no no babemereye gahunda zanyu zabemera gute ni ivangamutungo ivanguramutungo ivangamutungo
ngo bose icyarimwe ngo nivanga butungo none mitima yacu kubitira hamwe rega yeah eh bana kabisa nabibonye so mufite gahunda yo gukora iyo mariage ryari nyine as soon as bafumba bavuze ati tubahaye uburenganzira arije namwe mujye mwambikana imeta eh wayambikana why not ko mutarabikora nyine tuzabikora ryari as soon as possible uzabimenye ubukwe ryari ubikora basi mwarateganyije n'igihe muzakorera ubwo bukwe basi muzi n'ukwezi ariko nago baratwemerera ada baktinza imwambika ubu mba namwumvisha abayazanye twa tuntu twaba akubwiriramo nyine ariko nzaye mwambika tu uhuye n'umuhungu uwe mu bogari ari imbere ya nago uje mwifuza akareka use ko ntakwifuje kandi uri bogari nje maybe nago ndi bogari oya nago wapi uyu ngo yarampagije nyine nta cobora no guhura n'umuhungu kabisa bakobwa bose akavuga uriya muhungu nje ntanamubonye yawe gusa nshobora kubona umukobwa kari mwiza nkabibona nyine ko uwo mukobwa ameze neza tu ariko uyu ngo arahagije nago unyire abandi nawe ubonye umuhungu ibogari yariya nago unye mwifuza sha wapi nago nje nago namureba ngo mvuge ngo namubonye cyo koza dushobora guciringa nka musaza wanjye kuko ngengera na basaza banjye kuba inshuti nyine ariko nta bindi bintu bishobora nyine ngo umuhungu ngo bonari kumpamagara byagenze gutya oya ni ibintu biraho papa w'umwana wawe yabyakiriye gutse kumva ko muri gukundana muri kapo ntago duherukana ahubwo banze duhe ntaramwibuka ntago duherukana nta nubwo mbizi narwo imana we sha niwe muntu utambaza pe nicyo kintu cyatumye se uba lesbian of course nawe hari icyo yashyizemo kugira ngo ube lesbian we papa umwana niwe wa mbere wabigizemo uruhare kurusha abandi bantu bose gute kubera ko nyine ibintu nge nyine yankoreye ikintu gituma nanga abahungu bose buri umuhungu ashobora kumbwira ikintu niyo yaba babe mfite iki shanka mureba nkumva nani muwaneye ariko kandi mbibona ko babaye ariko wenda umukobwa niyo yaba mbeshya ukabona nyine mbise mukorera ibintu kandi wenda anambeshya ako wa muhungu ntago yaza kunera imwe ngo mbyumve bitewe n'iki mbambitsemo ikintu cy'urwango rukomeye hagati yanjye nabo kinini cyane so niwe watumye uba okay kuri wowe papa w'umwana wawe n'ibyo byose nyine ukundana n'umuntu umwizeyemo something ukabona uko wabitekerezaga ntabwo ariko bigenze ukabona bibaye kuri umwe kuri babiri kuri batatu ugahita uvuga they are all the same so let me stop it ikintu nari njye kubasaba ni ikintu kimwe njye kubera ko mufite abana bakiri batoya kandi mwebwe muri kapu y'abakobwa b'abamama babiri ariko umwe ni boyfriend undi ni girlfriend mufata abana banyu mubasubize ku bagabo banyu cyangwa ku bapapa babo bana tutaranarangiriza basi kwa mama wawe kwa mama wanjye se kuki mama wanjye namuha imitwaro kuko abana bazatangira kubona ibintu wapi reka ni ukuri nta kubafata ngo tubajyane ku bagabo nta kubafata ngo tubajyane kwa ba mama kuko nitwe twabibyariye nitwe tugomba kubarira ntawe tumva igitekerezo cye ariko njyewe nabagira inama oya ni ahantu twabajyana ni abacu kandi turabarira tubarira neza bakiti ntabwo ubona ko bazakura murimo kubigisha imico iyi mico se yihe hari ikintu kibi dukora nta mico mibi dukora nta kintu kibi dukora turi abantu nk'abandi nta kintu ibintu bisanzwe nta bintu bisanzwe okay sawa njyewe reka ahubwo ndashaka kubashakira aba boyfriend mwese ndashaka kubashakira aba boyfriend arabo bagura se basi arabo bagurisha arabo nzi hari inshuti zanjye zikenewe twe ntabwo tubashaka maze abagabo ba umugabo ukuntu yafushe ngo sura oya mva nkubwire se aba boyfriend ntabwo nyine ntabwo babuze ahubwo abafite akamaro nibo babuze uza abakobwa bari hano hanze babuze abagabo yaba aba boyfriend uvuga bahari shaba barabafashe ni ukuri abahungu barabuze abagabo babayemo hariya nabonye amaboga hariya mwese ugira ngo sinakubwiye ngo bose bambaye amapantaro ntabwo bari kuba ari abagabo kugira ngo uzabone umugabo w'akamaro nicyo kibazo abandi bose ni imbwa mana yanjye byabaye intambara ngo bose ni akazi kaba abagabo ntabwo uzabakira okay so bimeze gute se mu buzima busanzwe ni izihe project mufite mukora iki project dufite
kuba nk'impanga wallahi ibintu byose tuvugira rimwe nanjye sinzi impamvu so projet dufite projet ya filme igiye gusohoka vuba vuba cyane nyine tukaba twasabaga nyine abantu badukunda abantu baba bashaka kutureba hari abantu benshi njya mbona comments zabo bavuga nyine bakunda ukuntu tubanye bakunda kapo yacu so niba rero badukunda koko byanyabyo bakore subscribe kuri ubwo mwicare neza gutya kugira ngo nabari bari kureba barebe neza so niba koko badukunda byanyabyo bakore subscribe kuri GB yeah. Group Kingdom hanyuma hagiye kuza filme nshyashya yitwa Bugwate bazatangire kuyireba batangiye kuyireba nyine bakore subscribe share like mufite movie yego muri gukina movie yego iyi movie yitwa gute yitwa Bugwate nayo irimo izi gahunda za news byose birimo harimo ubuzima bwose n'izi zose zirimo n'ibi byacu byose birimo none mugiye kubyamamaza kuri news nyine tugiye kubereka lifestyle yacu naho biva nyine uko nubibaza ngo byavuye he ngo byagenze gute byose bizaba biri muri iyo movie bizaba kuri a bigere kuri z nyine byose bazabibonamo so rero niba babishaka bagasobanura ikina mwebwe babiri gusa babiri harimo nabandi hano hari abandi bari hano baza ahubwo nibaze barahari nibaze barahari nyine GB ni group nini hari nabandi badahari GB bisobanura iki GB group kingdom ni group nini cyane irimo kuri intebe we icara hariya ku ruhande GB bisobanura iki aba mukina na movie yeah so GB ni Gilbert okay. Group Kingdom GB group. Yeah Kingdom yeah okay maze ukinjiramo ari ugasanga movie yeah eh papa bimeze gute papa aba ikapo yaba bakobwa babiri ariko umwe ni umugabo biracyanga kubisobanura neza mugiye gukina na movie bya atari y'umuriro bya atari ahubwo umuntu utaratangira kwinjira kuri cano yitwa kura mumbase kagofero nabari abakurebe neza papa reba na hariya neza salam ne mbo ibintu rero na mahoro ni munange ariko papa kagofero karamenze kugakuramo biba bihenze cyane hari impamvu reka tubahe bariya barimo kureba nibyo byiza nibyo ariko mba nagahengetse nimba wowe GB rero group ni timu nini cyane irimo abakobwa beza uri kureba uyu ni umukobwa se ni uvango ni abakobwa mu buzima busanzwe tubamo bwa buri munsi ariko natangajwe no gusanga harimo ikigabo cyo ku ruhande gutya ni ikigabo ni umugabo ntabwo ndi ikigabo ni umugabo ngo w'umugore ariko hagati aho ngaho kuri filime tugiye gukora kuko nk'uko batangiye bavuga story yabo ni story izaba ari ndende cyane dushishikariza abantu rwose kuzayireba Bugwate ni film izaba irimo amateka y'aba lesbien uburyo bishobora kuba barabayeho uburyo aho bituruka impamvu ibitera hari igihe kenshi abantu bibaza ngo se ngo ni ibyaha sinzi ariko hari impamvu burya umuntu ajya gukora ikintu hari ikibimutera ya ni ukuvuga ngo rero sinzi ndabizi neza ko bizabaryohera muzasanga mu buzima bwinshi butandukanye muri make kubera iki mwahisemo ubuzima bw'aba lesbian ubuzima bw'aba lesbian wenda hagati aho ngaho ntabwo ari bwo gusa burimo si bwo gusa burimo harimo ubuzima butandukanye nyine n'uruhererekane rw'ubuzima kugira ngo bive kuba wari umukobwa ushikundana n'undi mukobwa ari inshuti bisanzwe bikarangira umwifuje biba byatewe n'iki ya nawe uri umu actor ndi umu actor ese iyi movie ntabwo igiye gushishikariza abantu kwinjira mu lesbians ukuntu ndimo kubyumva no ntabwo ari icyo ngicyo ahubwo ahanini ni uko icyo kintu ari cyo kintu umuntu wese azumva akavuga ngo bite umulesbiene agiye gukina filime ubwo niba azabitwereka n'ibiki ariko hari impamvu tuba twarabiteguye gutyo twebwe hari amafilimi menshi tureba tuje guhindura byinshi muri sinema hari amafilimi menshi tureba bakora story bakayica ku ruhande bakatwereka ibintu nyine bimeze nk'ubwiru twe turashaka kwerekana ukuri kw'amastori abaho
nawe bakti ugashobora kuba twicaranye gutya twishimye ariko ufite umugore ku ruhande ariko atari umugore kumbe ari umugenzi wawe. Ntabwo bishoboka. Sister Ria, manzo dusobanure nawe. GB Group imeze gute? GB Group ni groupe iraho ngaho ikora ibintu bitandukanye. Harimo ubucuruzi, harimo n'ibintu bijyanye na sinema. Ureba hari mu bigaragara GB Group ni group imaze igihe kinini cyane, ariko aka kanya twicaye hano cyangwa twaje kubonana namwe dushaka kwamamaza ibijyanye na sinema turi gukora, filme turi gukora yitwa Bugwate. Kubera iki yitwa Bugwate? Ni izina twahisemo twumvaga rijyanye na story irimo uko bimeze. Okay. Buriya kugira ngo twite ikintu Bugwate urabyumva. Gufata umuntu gufata umuntu ukamwita Jibati, ukamwita Promesse, je ukamwita Vava, hari aho biba biva. Bugwate rero busobanuro bw'iryo zina ni uburyo nabivuga nko mu buhe buryo ra. Ushobora gukoronizwa n'ikintu ariko utazi uburyo byatangiye, abantu benshi batazi uko byaje. Ariko twe turashaka kwerekana impamvu umuntu ashobora kuba ingwate y'ikintu. Ushobora kugwatirwa n'ikintu ariko kubgawe hari abandi babigizemo ura cyangwa se hari izindi impamvu runaka zibazagiye zibaho kugira ngo cyakintu kijyemo birangire unagikunze wumve kutandukanye n'abandi bantu bose. Mbo ni ikintu bugwate nyine nawe uri kubyumva. Ya sister nawe ufite umusheri wawe w'umukobwa? Oya. Kubera icyo urimo gukina na movie nabo baba ni couple mu bigaragara. Twababwiye ko harimo ibyo ibingibi bijyanye n'uburezi bien, ariko ntago ari yo story gusa turi gukora. Turi gukora n'izindi story zisanzwe. Ntago ari ngombwa rero twese tube turi gukora ibintu bisa, kandi buri muntu wese agira amahitamo yiwe. Ubazi gute iyi couple? Uyizi gute iyi couple? Uyizi gute? Bazi nk'abantu bakundana bakora ibintu bibarimo kandi bari proud yabyo. Wowe urabishigikiye? Yego, ko bikaze cyane. Kubera ko nge nubaye icyifuzo cy'umuntu n'amahitamo yiwe. Yeah. Ni ukuvuga rero niba ari byo bahisemo kandi bibahesheje amahoro binabanejeje, nibaza ko nta n'impamvu yo kutibitindaho ngo umuntu abe yabajyajinga. Okay. Sawa, iyo movie wongera utwibutse tukayikura hehe? Mwayikura kuri GB Group Kingdom. GB Group Kingdom. Okay, YouTube? Yes. Nahandi. Nahandi. Yeah. So murakoze cyane, ka dutangiye kuri urakoze cyane. Murakoze nami. Pasa microphone ariya. Sheri wabandi. Yego. None ibintu bisanzwe. Ariko iyi filimi zatuma babibona neza cyane, bagiye kubibona, bagiye kubibona pe. Ko ari ibintu bibo, ibyo bibazo uri kwibaza nawe ntabwo uzongera kubyibaza. Yesu uzahita ubibona birimo byose. Yego. Sawa, pasa microphone basi tunasezera umugabo w'abandi. Okay. Mhm. What? Nakoze kubana natwe. Icyo numva navuga, and then abafans bacu, abantu badukunda, abantu badukurikirana, abantu badushyigikiye, abadukunda, batwanga, batwifuriza ibyiza, batwifuriza ibibi, just turifuza ko mwazareba iyi film, mukalikinga, mugasharinga. Yeah. Thank you so much. This is Big Town TV, and my name is Bakti. Behind the camera, ndikumwe na Mabo Hakim. Nawe arakoze cyane, naba bose turi kumwe hano barakoze cyane muri gahunda yabo, shigikira movie yabo, injira ari kuri GB groups, and then ibindi byose biraza gukomeza ari. My name is Bakti one more time, and this is the time to tell you hasta la vista until next time. Ciao.